Ikaze cyane kuri The Fina Topic. Mwakoze kubana natwe kandi turabashimira cyane ku rukundo mukomeza kutugaragariza buri munsi. Niba ari ubwa mbere ubanye natwe, ushobora kujya hasi ugakanda subscribe, tukajya tubana umunsi ku munsi. Uyu munsi rero nakuzaniye ubusobanuro bw'izina Daniel. Daniel kandi rifite isano na Dani cyangwa se Dan. Muri make bifite ubusobanuro bumwe na Daniel, Dani, Dan. Daniel ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rifite inkomoko mu rurimi rw'Igiheburayo, risobanuye ngo "Imana niyo mucamanza wanjye" cyangwa se "The Lord is my judge" mu Cyongereza. Daniel cyangwa se Dani cyangwa se Dan ni umusore uhora mu b'imbere, aba ashaka kugaragara neza. Dani aba yambara neza, ndetse ngo akenshi ba Daniel baberwa no kumurika imideri. Dan ngo akunda ibirori kandi yishimira kuba hamwe n'abantu benshi ndetse no gutaramana nabo. Daniel cyangwa se Dani cyangwa se Dan ngo yicisha bugufi cyane, kandi ngo abantu bababaye aragerageza kubahumuriza ndetse no kubafasha bimuvuye ku mutima. Daniel burya ngo akunda abantu ndetse n'umuryango we cyane. Ngo aba yumva afite inshingano ku bantu bose, cyane cyane abe ba hafi. Daniel mu rukundo ngo ntatinda gukunda, ngo ndetse iyo abonye uwo akunda amukunda wenyine. Dani ngo arumva cyane kandi akunda kuba umwizerwa cyane. Ubwo bwari ubusobanuro bw'izina Daniel cyangwa se Dan cyangwa se Dani bitewe. Mwakoze rero kubana nanjye, mukomeze kugira ibihe byiza. Ufite nawe izina ushaka ko tugusobanurira, wajya hasi muri comment section tukazarigarukaho ubutaha. Mwakoze cyane, mukomeze kugira ibihe byiza.